Gaga Gaer. Ukunda Gaga? Eh sana ndabukunda buriya mwakanye ikiganiro nago nyi sindeba ku ruhande. Mita nyikurikirana. Umukunda iki Gaga? Hari ibintu nyine mbona nteyeho nkawe. Ubu ntago bagufata nk'ukoze icyaha abarakore bagenzi bawe. Ariko bamfata nkaho nakoze icyaha ngiye bazampijuru ko ijuru ari ry'Imana. Ubwo ariko Brian yavuze ati inzira ijya mu ijuru ntago icyuhanye. Reka nkubwire ntazamfashe mu ijuru nzirwariza n'Imana yanjye. Ko babivuga ko ngiyewe narangije kera cyane kubyara. Ariko ndagiye mbabwire ngo ijuru ni ry'Imana ntawe nditereta mu isi. Icyo kintu nacyo reka yenda nkivugeho. Twakugisha abantu kureka gusambana. Kandi nibyo. Gusambana ni icyaha. Ni icyaha pe. Noneho tukabuzanya na prudence kuko ari icyaha. Ariko nubwo tubwiriza ngo bareke ubusambanyi, nukuri ntago babureka. Ariko nkibaza ngo uyu muntu wanze gusambana, wanze kureka gusambana. Tumubwirije umwaka 2-3-5 yarananiwe kureka gusambana. Akoresheje prudence. Akazakizwa ubusambanyi akizwa na prudence. Noneho baranyica. Noneho abanyamadini baranyica. Waranze kuza kwa Yesu ukoresha ka prudence. Bitwaye. None se sabe kwambwiye ngo abarokore bibaze ko batatura ubusambanyi. Suzuye kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro. Aho muri hatandukanye mu bihugu murimo ndabasuhuje kandi mbifurije ikaze, mbifurije kugubwa neza. Mwe muri Amerika, muri Canada, muri mu Burayi hatandukanye, mu bihugu bitandukanye, muri Asia, muri Afrika, mu bihugu bitandukanye, East Africa, Burundi n'u Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania na Congo sinayibagirwa. Ndi kuri Galaxy, ni imwe muri hoteli navuga ngo ziri kuri liste zitanga serivisi zo kwakira abantu bavuye hanze y'igihugu mu gihe babategereje ibisubizo bigaragaza ko bafite COVID cyangwa nta COVID bafite. Ni cyorezo nyine cyatuguriye ni gutyo bimeze. Hanyuma ndi kumwe na Bishop Brigitte. Shobora kuba ufite urugendo ruza mu Rwanda wibaza uti naba muri hoteli Galaxy yakwakira. Bishop umeze neza? Sabe turaho. Turaho nyine ni COVID cyo bitaguma mu rugo. Harya duherukana umwaka ushize? Duherukana umwaka ushize turabo gushima Imana. Umwaka mwiza ariko twese hamwe. Umwaka nyine twawutangiye neza tuyinjiramo nyine ahita kubitonaguma mu rugo ariko nabonye abantu batangiye nijoro abantu basohotse baravuga. Nabonaga abantu bavuga ngo nibwo umwaka utangiye kubera amavubi nyine yatsinze abantu bakivana mu rugo. Nyine nawe urabizi kuri bonane. Ibyo byabarenze bava mu rugo nubwo wenda ari amakosa ariko nyine nta kundi. Nyine urabizi kuri bonane twaye turyame. Nta wuzi ko bonane yabaye. Reka da. Rero amavubi yatsinze abantu bombi. Birabarenga barasohoka. Ibarasohoka nyine. Byari hatari kabisa. Byari hatari. Hari umuntu abonye wari wambaye swime wasohotse. Nge nabonye wambaye swime nyine byamurenze yumvisha ari rukomeye. Yumvisha ari bonane ye. Turishimye nyine amavubi yatsinze yacu. Katubabwira bari ngo felicitations. Nawe urafana? Amavubi urobije gufana ikipe yacu. Nawe Bishop nyine bibera muri Bible gusa. Ubuse nkubwiye noneho nshobora nkubwira umuhanzi nkundana nawe ugaseka. Ukunda nde? Amavubi nyine ndayakunda byo ni ngombwa n'ikipe yacu. Yatsinze twese nyine turishima. Noneho rero reka nkubwire umuhanzi nkunda. Umuhanzi ukunda. Umuntu witwa Gaga uramuzi. Gaga? Gaga Gaer. Ukunda Gaga? Sana ndamukunda buriya mwakanye ikiganiro nago nyi sindeba ku ruhande. Mita nyikurikirana. Umukunda iki Gaga? Hari ibintu nyine mbona nteyeho nkawe. Agira ukuri. Agira ukuri kwa kubabaza kutakubabaza. Agira ukuri. Kari akantu turagasangiye. Kindi cya kabiri. Ntabwo avuga kugira ngo bamukunde cyangwa bamwemere. Ako turagasangiye. Wavuga ibintu biri ku mutima. Biri ku mutima. Kandi kindi yo mureba gutya. Nta mbere kagira. Nuwo nyine nta mutima mubi. Ibyo ndabimukundira nyine duhuje izo karakteri. Ahubwo abari ndamushuje.
Gaga Bishop Brigitte aragukunda cyane. Asaba ndamukunda, nkunda nuko yambara. Ese Bishop, ko mbona hari abantu bacira abantu imanza by'umwihariko mwebwe, reka mvuge ngo mwebwe abasenga. Usanga bavanga urumva ngo yambara ipantaro, yambara imisatsi wiga, shyiraho ibiki n'ibiki, ugasanga nyine ntabwo bamufata nk'umukristo, bamufata nk'umuntu w'isi. Sizi niba twebwe turabahehe. Ubwo ntabwo ari ugutera amabuye kubera ukunda Gaga. Oya uyowe wa Gaga nk'icumi mu rusengero watera imbere singubeshye kuko bariya bari honnête Gaga ari honnête umutima we ni nk'uwo umwana mutoya ni nk'umubebe nge naramwitegereje cyane rero mpamya ko afite umuntu ufite uwo mutima abamaze kwakira agakiza nta muntu agirana nawe ibibazo ketse ubimuzaniye uzarebe niyavuga nakazi kabo nta kintu bintwaye nge nta kibazo meze nkawe neza ndamukunda bya ndikomenta nyine ni umurokore ahubwo abantu nuko bimvishe ko ku murokore cyagakiza ari ukuba mu rusengero kubure wambaye uri wa muntu wambaye ngo wambaye nk'ibi byanjye ngo bigera kubirere ariko ni sawa ni sawa ariko ntago bivuga ko ari byo bizajyana mu ijuru ushaka kubyambara ntakiranutse bivuga rengo n'uwambaye ipantaro ukaba agendana bible cyane icyumba cy'amasengesho kabare we muntu kibamo cyane uwo niwe murokore nyine wemewe biriya ni ubuyobe n'ubuyobe bukomeye cyane nta nubwo imana izaza kureba ibyo bintu babirwa bavuga imana izareba umutima uri imbere nyine umutima ukiranutse umutima utari ubugome abantu bambaye ibyo sibo barokore ntabwo ari abarokore ga sabye nkubwiye ko nta murokore uri mu isi ntabwo mbizi ngiye are ese ko njya mbona muri rwo muvuga ngo uzi gutera haleluya cyane ngo niwe murokore uzi kuzamura ngo haleluya ntabwo ari wo murokore nta murokore uri mu isi twese turagerageza tugerageza gukiranuka Pawulo yaranditse aravuga ngo ngerageza gukora ibyiza ariko ibibi bikantanga imbere nawe urumva ko yavuga ko atari umurokore nyine turagerageza ubuntu bw'imana buzatugirira neza ariko ubwo wambwira ngo ni umurokore yavuye mu isi aya abarokore b'ibyo bavuga ni byinshi ashobora kuvuga ati Brigitte uyireba yambaye ibintu byavuye kuzima si byo kandi njye akaverini ku nzara usanga kandi nayisigiye muri saro nisigiye muri saro ibyo byavuye kuzima ikuzimu reka mubanze ngo isuko nta kuzimu habaho sabeje nese ikuzimu nta kubaho umva impamvu mvuga ko nta kubaho ijambo ry'Imana rirambwira ngo shitani witeka amaze kumuca mu ijuru yahise avuga ngo wasi ugushije ishyano kuko ugwiriwe n'umubi yamwohereje hano mu isi aba hano mu isi ikuzimu se wowe uyo bacukuye nk'uyenda nk'imva bagiye gushyingura wabonye hari ahandi habaho hatari hariya nyine uramanuka ucukurita kugera ku mabuye ugera kuri bya bindi nta kindi kintu kibaye izo nganda bavuga ikuzimu izo modoka ngo imisatsi inzara reka da nta kuzimu kuba reka mbwira abantu bave mu rujijo nta kuzimu ngo kiza bya bintu ngo byo bagatokesha oya tuna ibyo no kubeshya sabe reka tubanze dushime imana yaturinze si byo reka dutangize isengesho bisho kugira ngo ikiganiro tukinjiremo bimeze neza imana ikomeye kandi imana igira neza turagushimye twongeye kubonana turi bazima waraturinze ni ukuri ntacyo tugushinja twinjira muri uyu mwaka wa 2021 nubwo bimeze gutyo uzagumye turinde kandi uzarwana nk'intwari mu ntambara uzatuneshereza kuko abakwiringiye bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ngaho hagaragara hagati muri tugumye ubane natwe kandi abumva ikiganiro babashe kunezerwa no kugushima mu izina rya Yesu amen sabere kanshima sibyo uyu mwaka nawe urabizi duherukana umwaka ushize rero hari ibyo gushima muri uyu mwaka twinjiyemo cyabatambutse numvaga nshaka kubanza gushima Isimbi hari amaboko aba yarabanye natwe hari amaboko aba yarabanye natwe ababyeyi baba baraduteruye bakadukuza bakavuga ngo ugenda wirwarize cyangwa se ukanababura ariko ukagumya ukabaho rero nshimye Isimbi njya mbasengera nkavuga ngo Imana ibakomereze amaboko abana b'abantu bakureka ariko Imana yagukomeza reka rero nshime andi maboko akomeye nayo yo mu bihugu bitandukanye igihugu cyacu cy'u Rwanda imigabane yose
mvuge ngo ayo maboko ndayashimiye ndayashimiye aho ari hose Canada Bubiligi Hollande Finland America mbese Budage mfite abashuti banje benshi cyane ubu barimo kubyumva Bishop ndabashohoje kandi mbabwire ngo Imana ikomeze imirimo y'amaboko yabo nanye ndabasuhuje nawe wasuhuze Sabe turi kumwe rero muramumbwira ngo Sabe arabashuhuje ariko yanze kubiyereka abandumye nabatumikiye Sabe nago yabiyeretse nyine bashaka kumbona se Nibaza mu Rwanda tuzabona. Sabe barashaka kubona ako wabiyeretse. Ngiye kuvuga ukoze. Barabizerega babakujije. Reka babwire ngo Sabe n'umusore uri siboro size. Useka neza. Ugira ijwi ryiza. Nyine kwa kundi mumwumva nubwo yabihishe ngiye ndimo kureba. None se babashaka kubona iki bicho. Ni ukugukunda. Bambwiye ko bagukunda. Kandi ngo bazana ibibazo. Ariko ngiye mfite gahunda yo kuzabiyereka kandi impamvu nabitinjije. Bazasanga ikomeye. Ako zabiyereka. Bizatinda ariko igihe kizagera kandi nzakora ikiganiro cyiza ndimo ndababwira ibintu byiza. Nibyo. Uzaba bakoreye surprise. Niyo mpamvu narindiriye. Rero hari igihe ubikora mbere ugasanga none ntabwo biryoshye. Nibanyurwe rero nibyo babwiye bumve ko nanabatumikiye kuko Isimbi barayikunda. Amen. Kandi nanjye ndayikunda cyane ndayikunda pe. Twebwe nyine twe turimo gushima nshima ayo maboko anterura akagira aho angeza nyabwire ngo Imana yashyigikire. Yego. Hanyuma Bisho ubushize twakoranye ikiganiro dukomozaho kwihohoterwa rikorerwa abagore mu nsengero cyangwa se mu matorero. Hakose kubera iki bakorerwa iryo hohoterwa bakagumamo. Kuki ntawe ndabona bavuyemo akavuga ati jyewe pastor yankoreye ibi mfata umwanzuro wo kwigendera ubu ngubu bimeze gutya na gutya. Abagore rero kuko ndabizi ko twabivuze dusanga ihohoterwa bararifite iryo mu ngo rero ku bantu bashatse bafite impamvu zijya nko muri eshanu eshatu zituma badashobora kureka kuva muri rwa rugo icya mbere cyo mugore agerayo hari ryo mwitorero akaba ni ryo mu ngo noneho agerayo yagerayo akabyara yabyara agasanga ntasiga abana yabyashye ubukene afite butuma adafite akazi bigatuma atazava muri rwa rugo abana bazabaho bati mbese akadependinga ku mugabo we ubuzima bwa kaburebera mu mugabo yarangiza n'umuco waho avuka akavuga ati bazambona bate muri societe kuba navuye mu rugo kubivuga ndishyira hanze none wakabona uko utisobanukirwa uwo ari we akabaho n'ubujije akemera ryahohoterwa ibyo byose numva bikubiye mu kibazo cy'ubujije n'ubukene n'umuco ariko umuntu akaba yabwira abantu ngo se igishoro cya mbere ni ubuzima n'ibiryo hohoterwa arimo guhura naryo none se Sabe ntiwapfa ubyaye umwana ari uruhinja kandi akabaho cyane nese kuko ukorewe ihohoterwa ukanga gusiga abana kandi babana nabo babona ihohoterwa urimo gukorerwa yenda n'uwo mwashakanye biramwefectinga mu mibereho ye ntazakura yishimye rero abagore bagira iryo hohoterwa ritewe n'ubuzima barimo bagasanga kuva muri ubwo buzima birabagoye nzabaho nte hanze noneho hari n'ufite uko abaho muri yenda mu bundi buryo akareba imitungo y'umugabo aba uyu mugabo afite imitungo nubwo nkore ihohoterwa ariko sinzamuta ndarerera mu Miami na potre ninde wabivuze ni pastor Julienne Kabana ngo gye nzarerera Miami nzarerera muri Vewiti akisiga agasa neza nko kwa Brigitte akagenda mu modoka nziza ariko afite ihohoterwa aravuga ngo ntasiga ya etage ntasiga ya nzu nziza twubatse ahantu ariko arayiririramo noneho ibyo bintu byose yaba ubukene afite yaba ubutunzi afite ubwo ndavuga abantu batandukanye mu buzima bwabo akabihishamo imbere ntanabigaragarize inzego z'umutekano ariko mu itorero murababuze ni myizere pasiteri akubwira ngo urumva ngo umugabo ngo bigenze gutya ngo ni ukubibwira pasiteri ni uguceceka ni myizerere ituma baba muri rya hohoterwa noneho igisubizo akavuga ngo nzasenga cyane akavuga ngo yagera kwa pastor akamubwira ngo nzagusengera akamubwira hari ibintu bitarangizwa n'amasengesho hari ibintu birangizwa no gufata
ingamba imana kandi kazishyigikira none se ubu wareka kujya gukora ngo kuko imana itakubwiye ngo ukore ahubwo ijambo ry'imana avuga ngo uzerekeza amaboko hose nzahaha umugisha iyo myizerere nayo igatera ihohoterwa byose bakagenda wa muntu bifita akabifungiramo hagati ntabashe kubibwira inzego zimurengera z'umutekano umucurambo nute ndabivuga ndabaho nte ko ndi umukene abana barabaho bate ese uyu mutungo wanjye nzawusiga ese mwitorero bazambona bate ibyo bintu bigatuma agumya gukorerwa ihohoterwa akaba umugore mu rugo hanyuma ku kinsengero cyangwa abayobozi b'amatorero cyangwa abapasiteri babibuza abakristo usanga umugore arakubitwa mugaba mucinyumagira atakora ibicyara mwicurubozo kamubwira ati ni ugusenga ni ukubibwira pasiteri gusa ntabwo ugomba kujya kuri ririmbo ni imyumvire y'abashumba ikiri hasi ni imyumvire y'abashumba ikiri hasi igisubizo kivugwa ngo imana izagusubiza ntabwo mpinze ko imana idasubiza ariko aho ushaka igusubiriza si igusubiriza oya aho iyo ubuze ubwenge irakureka ni ukuvuga njya nkunda kubivuga imana nishyiraho ubuyobozi ikibazo kireba ubuyobozi n'igisanga ubuyobozi ikibazo kireba pastori gisange pastori pastori rero ntabwo ashobora kwinjira mu nshingano z'ubuyobozi kuko imana ifite abayo yashyizeho kugira ngo batuyobore kuba rero abwira wa muntu yamaze kumva ko ari mu ihohoterwa ntamugira inama kandi umukristo yibona muri pastori nibyo pastori amubwiye nibyo yumva cyane ni ukuvuga rero kuko amwumva namugira inama yo kumva ngo jya mu buyobozi bugufashe pastori nawe asenga imana uko imana ikora byose sibyo ushobora no kugera mu buyobozi ubuyobozi bukabahuza bukabunga rya sengesho rya pastoro rikagira umumaro ariko ntabwo imyizerere yagombye gutuma umuntu atajya mu buyobozi ngo pastoro nawe ashyigikira iryo hohoterwa avuge ngo nzagusengera imana imana ntawe umenya igihe iri busubirize ushobora gusengera ikintu uyu munsi ikagusubiza mu myaka ibiri bishop ukiri aho ngaho amatorero amwe n'amwe sinzi niba ari yose njya numva iyo ndebye ibiganiro bica kuri YouTube bavuga ngo divorce ni icyaha kuri wowe divorce ni icyaha oya si saho se undi se umuntu akora divorce bitarahereye mu ihohoterwa nta ukora divorce aregaseka nta n'ukora divorce yishimye umuntu wese akunda urugo rwe yakugwiririye wayikora nta cyaha kirimo rega abantu bazasome abakorento ngira ngo nabambere 7:15 harabivuga ko ushobora kongera ugashaka nta divorce ntago ari icyaha ariko ntitwayishishikariza abantu ngo bayikore kuko urugo rurimo abana rurimo umuryango ariko byanze wayikora kugira ngo uramire ubuzima bwawe none se wagira ngo Mose we wavugaga ngo umugore wawe numufata bimeze gutya uzamusende urumva yasambanye uzamusende iriya ari divorce yo kubwa igihe cyaba Mose ahubwo ibintu byahinduranyije imvugo ntibabimenya yavuga ngo uzamwandikira urwandiko umusende uyu munsi nzandiko nizo mu nkiko kumusenda ni divorce ni ukuba umuntu yagiye kurega mugakora divorce ariko abantu ivuga butumwa bibiliya bayitwaye uburyo utamenya bayizirikira ku muntu baramuhambira baravuga nurenga kuri burapfuye urarangiye ku gihe cyaba Mose hariho ubuyobozi bwariho bwacaga imanza izo manza se zari iziki zari iz'imibanire zari zo kutumvikana none se uyu munsi imanza ni iz'abandi niz'ubuyobozi imana yashyize nibyo ngibyo hanyuma se ubu ngubu none ahangaha hari umudamu arimo arakureba cyangwa umugabo bimara kureba n'abagabo nabo barakubitwa nabo barahohoterwa ahubwo icyo kintu sabe uziko abagabo bahohoterwa nabo bo baraceceka noneho nibareke guceceka ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda oya ihohoterwa nawe uriceceka reka mubwire umugabo uhohoterwa ntabwo leta yamusize inyuma nawe natera intambwe abivuge yihishe ihohoterwa nibivuze nyine ngo baraguseka kujya kuvuga ko umugabo ko umugore yagukubise niwamuntu byoroshye niwamuntu sha biragoye kuvuga ko umugore ngo niwe mutware urugo numva mumwita umutware bajya kubwira ribu ngo urumva umugore ngo ngiyeyo ntashye ngo aramfungirana kanyuma ibiryo cyangwa se akankubita kandi wumva ukuntu iry'abagabo ryo rinakomeye n'ubusanzwe umugabo ni umuntu uhora ari ku muco cyane umugabo wamwimye ibiryo ntabwo yajya kubyiha muri kwizina ntiyajya mu gikoni ahangaha muri afurika
ariko nabyo nkasanga nayo ni yindi myumvire surugo karurwawe kwizine kari yawe uko na ufite guhaha mu rugo kare unahaha sabe umugore akwimibiryo ukaburara gute kandi inzu yose ari yawe akambira abagabo nti hakagira umwimwe biryo haja tambuka age nawe kuje kuvuga ko yakubaga kubise umugore yakudishye ukajya kubwira ribu ngurumva ngo ngewe ngo yamfashe mu byukuri kandi yamukubise yamukubise suko amurusha imbaraga ahubwo yubashye ko umugore adakubitwa sibyo kuko amukubise yamurusha imbaraga ngo ni don't touch ni don't touch no kuvuga ngo rero uyu mugabo nawe ukubitwa nibaza ko agiye akegera ribu akabibabwira sibyo nubundi nta rubanza ruhita rujya kugasoza baranza akabamagara niko mbyibaza bakavugana nuwo baregeye bakabunga cyangwa kumva uko bimeze nareke gupfira mu nzu rego igishoro ni ubuzima rika nkubwire sabe mu bintu byiza bibaho n'ubuzima butarimo akajagari k'umuntu uko uteye akajagari ariko hari indi hoterwa numvise rikorwa nabagore gucyo umuntu abaganira nabo gucya mu biganiro cyangwa se hanze ya kamera umugabo umugore akakubwira amagambo mabi kandi uzi ko amagambo nayo yarakomeretse umugore akakubwira bya bindi nyine bikubabaza kwerekwere umutima ukabyimba ukababara ukabyimba ukabura icyo urenzaho yarangiza yajya hanze agasohoka agaseka kandi aseza kubabaje agusize mu nzurira asasohoka hanze wajya no ukabura ikimenyetso wagaragaza iki abenshi ni gutyo bibagendeke ariko se ubuzima nubwo umuntu kugitike kukiwe ibyo bintu arabikorerwa ari we wenyine nta wundi ubibona nta wundi ubizi ariko njyewe ndabizi gutera intambwe nge nkavuga ibyonzi bisabwa kubyemera utanabyemera nge nkafata umwanzuro w'ubuzima bwanjye kuko rirahari iryo ngiryo niwe uzaryikuramo niwe uzaryivugira hari hoterwa ridafita ubuhamya ariko umuhamya wa mbere ni njyewe ku buzima bwanjye sabe nta wundi muntu uzamenya ubuzima bwawe ni wowe wenyine ku giti cyawe na nyoko wakubyaye yagushyize ku isi ntabwo ari uzagukurikiranira ubuzima kandi ubuzima kubabara si ubukene ahubwo ubuzima kubabara ni ukubahinjiyemo ibikubabaza biturutse ku muntu runaka kuko ubukene wabuvamo ushobora no gukira ukababara ahubwo ni wowe ugomba kwifatira umwanzuro nari nkurikiranye ikiganiro wagiranye na Rine Gahongayire nagikunze cyane yavuze uburyo ubwe yishakamo ibyishimo usanga ni njyewe nta muntu ushobora kumbabaza mu isi y'Imana yiremeye Gahongayire nawe uramukunda ndamukunda cyane nkunda ibitekerezo bye ku giti cye uko we yiyakira uko we yibona uko we yikura mu kibazo urumva uko biba bimeze nta wundi muntu ushobora kukubera muri icyo kibazo ni wowe ubwawe n'igihe ufite agahinda ni wowe ugomba kukikura rega nta muntu ushinzwe Brigitte nta n'umuntu ushinzwe Wesabe oya ntawe umugore ashatse yakubuza amahoro umugabo yakubuza amahoro ni wowe rero uyu munsi wa none ni wowe yavuze ku kintu cyitwa miruwari mpita nkanguka ntekereza kuri miruwari nsanga kuko iyo ndi mu ndiba Brigitte Uje namureba rero umubwire umubaze Brigitte amakuru yawe iragenda Nese numva nta wundi wambwira Brigitte uwariwe ni miruwari ugomba kumbwira ko nambaye neza urabizi wirebe uvuga uti ya vuge Brigitte urasa neza kabisa uri mwiza wambaye neza ntabwira ibumbeshye noneho nkibaza uwo muntu uri muri icyo kibazo kuki atarimo kukikuramo n'indi uzakimukuramo ni kuki atarimo kubasha kukiteruramo reka mubwire ngo ubuzima bwe niwe nabwica arabwica nabwo ubuzima arabwo ubuzima niwe mbese finali y'ubuzima bwiwe nta muntu urengeye ushobora nanabikubwiye ubushize nta muntu ngiye ushobora kumbabariza ubuzima oya mbabarije ubuzima naca ukwanjye ugaca ukwawe oya ntacyo nitayeho kandi niyo waba ufite amamiliyari ibyo nta kintu bivuze amafaranga ushobora kuyatunga ariko ubabaye wirirwa utunga amafaranga nyaririramo amari iki njyewe nkeneye ubuzima bwanjye guhora buseka atari uko ubuze ibibazo ariko nkamukubwira ngo wakibazo ndabizuri ikibazo ariko ntabwo ushobora kwinfectinga ubuzima bwanjye nkutesha agaciro cyangwa tujya ku ruhande nanjye nishime yes ugafata n'igihe arega
kaza nanu nka ukahicara ukarangara ukareba hoteli ukareba byiza birimo ukumva ututunyoni nyine nuko confinement yaje ukica no kuri mwazi ukareba uburyo imisambi itembera bya bibazo ukabibwira ngo nagusize muri Kigali ngende kuri muhazi ndaruhutse mu mutwe sibyo gamagana inshuti yawe nyine mugaseka mu gitondo uwo muntu uhura n'iryo wohoterwa narivemo niwe wa mbere niwe wa mbere ubwe ubuyobozi uzabugana ariko ari we wa mbere yego Bishop mu bintu twavuganye ubushize harakana nako baje ho gatoya nkubaza nti ufite abana bato harimo ni inkumi ushobora gusanga bo ari inkumi bose yego ni bakuru nkubaza ku kijyanye n'agakingirizo ubona ndashaka no kukubaza ikijyanye no kuboneza urubyaro mu muryango habamo uburyo bwinshi butandukanye bujyanye n'uburyo bwo kuboneza urubyaro ariko bijyanye amatorero cyangwa se amadini amwe namwe sinzi niba ari yose ntabwo njye numva apinga ubwo buryo bwo kuboneza urubyaro ariko mu bihugu byateye imbere njye mbona n'abapasiteri baboneje urubyaro babyaye bo bashoboye kurera kandi bafite abanyamafaranga baba miliyaridere mu madolari hanyuma twebwe hano muri Afurika nubwo dufite umutungo kamere dukoresha mu buryo navuga ngo budahe inyungu abanyafurika cyangwa se twebwe dufite ubushobozi buke ugasanga twebwe tubyara benshi ugasanga abana 12 sizi ni hasi ufite batatu bonye ufite batatu narangije kubyara mfite imyaka hafi 24 rekada ubundi bibera mu buzima bwo kwiruhukira no kwiyitaho rwose ngiye na ngo ndi bistressa rigasabe ugasanga abana 8 ntubashije sinabasha ngiye mbareba no mu rugo ndumva byandera ariko nta bushobozi udafite ntiwabura ibyo ibyo bari wapi rwose kuko ushaka gusanga mu rugo hari abantu ufite ufasha babana n'abana babo cyangwa se abana bawe kwa badahari abo ngabo bakaza mu muryango stiruka komeza ukabafasha kubaho ntagaruko nta bushobozi bw'ibiryo udafite ariko ugasanga mu bihugu byateye imbere bo iyo mitekerezo barayifite hano ugasanga abapasiteri cyangwa se mu matorero barabibuza abakristo kubera iki niba nawe iwawe bibayo kambanze babwire ngo ibi ni ibitekerezo byanjye n'ibyanjye nka Bishop nanubwo nsaba kugira ngo abantu banyemere njyewe mvuga uko numva kandi nta nubwo njye inyuma ya Bibiliya Pawulo yaravuze gushaka ni byiza ariko bibaye ngombwa ntiwashaka weye kuva bibaye ngombwa ntiwashaka ubwo se udashatse wabyara ntabwo byabyarangiye ni ukuvuga ushatse washaka ariko bibaye byiza ntiwanashaka ubwo yarabonyemo intambara nyinshi bivuga ngo uramutse udashatse ntubyare nta n'icyaha kirimo ntakirimo kuko yahisemo no kudashaka ko niko yabyivugiye rero abantu baziritse ku ijambo rimwe ngo mubyare mwororoke muzuri isi mube umusenyi wo ku nyanja inyenyeri mu kirere ibintu nk'ibyo byose nyine bibaza ariko nawe iryo jambo kuba muri iki gihe cya Aburahamu icyo gihe kera kuba muri iki kinyejana cya cya 21 uri muri iryo jambo uzi ubuzima turimo reka no kuvuga ngo mu Rwanda isi yose ubuzima irimo butandukanye ukaba ushobora kubyara abana 28-10 imyumvire irakaze cyane ubundi abo Imana yabwiye Aburahamu njya nkunda kubivuga twese turi mu rubyaro rwa Aburahamu ni isheni kandi bamaze ureba abantu bari mu isi yose ureba abapfa ureba abavuka si bamaze kwa umusenyi ku nyanja buriya ntibyarangiye havuga rero ngo ku kintu kijyanye na wonapo ndakivugaho ari naho navuga ngo abantu bazahugurirwe wonapo cyane ubundi cyaha kuri wonapo ni ukuvuga ni ikintu n'intangangabo n'intangangore ubwo ndavuga mu myizerere zamaze guhura zigakora umuntu mbese ubwumva amagi yombi agahura hakabamo umuntu none ukaba wafata ikintu gishobora kwica ryagi ryamaze kwiremamo umuntu icyo ni icyaha ariko se niba wagiye muri onapo kandi onapo kitandukanye ukaba ushobora gufata uburyo budahuza ryagi n'irindi ubwo aho harabamo icyaha wishe ndi nta muntu wapfuye kuko nta bwingi ryahuye n'irindi ngubwo ngo hanze ko hagira umuntu ubaho oya ibyo nawe ni imyumvire nta kwica kurimo reka ibi bintu ndagira mbivuge cyane abanyamyizerere babyumve
niba ikintu kitahuye n'ikindi ntacyo wishe kuko ntabwo icyo kintu cyabaye kuko kitabaye rero nta muntu nta rubanza Imana irimo kukubaraho kandi nkavuga ese ayo mu pastor ubyaye abana babiri batatu umwana umwe akarekeraho ngo ni Imana yamufunze Wego ni Imana yamufunze. Eh Imana ngo yabafunze ariko bajya babesha. Bapasteri ni Imana yabafunze. Ndiko babesha abakirisitu. Ngo ni Imana yabafunze. Ndo wa mukristo wicaye hariya. Ngo twategeje ngo turacyategereje. Aka eh ngo baracyategereje. Bakabyara babiri bakarekera ngo turacyategereje. Eh ngo Imana yarabafunze. Wa mukristo wicaye hariya w'umuririmbyi. Ubona ibirayi bimugoye. Akabyara buri mwaka akabyara buri mwaka akabyara 8 na 10 nabanga uziko kubyara abana benshi ubundi nta bushobozi ufite n'ukugwiza ingabo z'abadayimoni ingabo za shitani nizo urimo kugwiza mwisi bibaye byiza rero nta bushobozi ufite ganawo napo igusobanurire ikintu kukindi wumve icyo uri bufate nibe ufata kimwe kikakugwa neza gifate kuko nta kintu cyahuye n'ikindi wigeze wica nta na kimwe umuntu wahuje igi n'irindi bigakora umwana akafata wonapo umwana agapfa aho navuga ko ari cyangwa kuko yamaze kwica umuntu Imana yaremye nawe ibyo kuvuga ngo wabujije ikintu kuba uri Imana se Imana yo yashatse kubyara yabishatse inzira zayo zirenze igihumbi wabyara nta buryo na bumwe wakoresha bwatuma utabyara yakoresha strategi zo kugira ngo napo zose zikunanire zamara kukunanira ikaboneramo inzira yo kugira ngo usame ukajya muri iyi ikakunanira ukavuga ariko se iyi ko nyirimo nkaba ituma yenda bimeze gutya iyo ukayireka urumva none ukazagera muri wowe ukabireka byose niba bakubujije wo napo bakubujije n'urunigi urunigi se umwe urahamasaro urunigi rw'amasaro n'ukuri kw'Imana ese uguramo ubuzuru n'igi kuba urunigi n'ukwica subizi iyo programme irahari hano mu gihugu cyacu mu buryo burahari burahari kubera iki se bumba nyine burahari arabara akazagera ku masaro y'umutuku ibintu nk'ibyo nyine ubwo se mvugane n'iyo miryango arumva urunigi rwaje kwica ngo ni bakora na systeme yo kwiyakana nayo ngo yabaye icyaha sibyo noneho rero ugasanga umwe afite iyo myizerere n'umugore umugabo ntafite iyo myizerere urumva abo bantu umuriro uraka rero uraka ibyo birimo birateza nayo amakimbirane mu rugo ese yenda avuga umugabo yenda ntakaza afite umugore yenda ntakaza afite cyase umugore n'ufite akazi umugabo ntako afite na ya myumvire yabo ntirimo guhura umugore avuga ati ngiye Imana yarambwiye ngo nzabyara abana 12 umugabo ati ngiye nzabyara abana babiri ese wa mugore Imana yabikubwiriye hehe ntago muri iki kinyejana turimo ushobora kuba uhembwa ukodesha inzu ukeneye transport ishuri rirahenze kurya birahenze kwambara birahenze sibyo ngo nurangize ujye kuzana kuvuga ngo nzabyara abana 5, 6, 7 umugabo yanaguta kandi hari abo tujya dukorera ubuvugizi ngo urumva nabyaye wa mbere hanyuma mbyara wa kabiri mbyara n'uwa gatatu noneho umugabo turatandukana noneho twabanye kagari mbyara wa kane mbyara n'uwa gatanu n'uwa gatandatu hanyuma turatandukana nyuma umugabo araza tutabanaga nterinda mbyara wa karindwi hano ugasanga senga ni ikibazo gikomeye hanyuma se bisho wenda abantu baraza kuvuga bati yaratubeshya we buriya afite batatu kubera yuko impamvu zitandukanye urabizi abarokore yenda yabuze urubyaro abarokore mugira byinshi wowe niki cyatumye ufata uwo mwanzuro nzi neza ko ufite ubushobozi ndabizi neza sabe ngiye mfite ubushobozi bwarira abana ko nabona byaye bize neza bize neza bize bamwe bize za Cambridge ntabwo nari kugira ikibazo cyo kurera umwana ariko njyewe nabyaye ndi muto nanjye ngomba kwiga njye najya kwiga njyanye n'abana banjye ku ishuri ntago rero nari kuvuga ngo ndajya kwiga mfite inda oya bajyaga primaire njya secondaire bagiye secondaire njya kuri university urumva rero wowe nabo mwarigaga twariganye ntabwo njye nari kubyara icyo nicyo kintu cyatumye nshobora kuvuga ngo kubyara no reka nanjye mbanze nubaka ubuzima ubu ntabwo bagufata nk'uwakoze icyaha abarokore bagenzi bawe
ariko bamfata nkaho nakoze icyaha ngiye bazampa ijuru ko ijuru ari ry'Imana. Kuko Brian yavuze ati inzira ijya mu ijuru ntabwo icuhanye. Reka nkubwire ntazamfashe mu ijuru nzirwariza n'Imana yanjye. Yamfata nk'icyaha. Uretse ko ntanabizi ko ariko bamfata ariko buriya yenda afite ko babivuga ko ngiyewe narangije kera cyane kubyara. Ariko ndagiye mbabwire ngo ijuru ni ry'Imana ntawe nditereta mu isi. Buri wese azirwariza hariya. We na kazi ke biramureba ariko ndagiye mbabwire ngo kubyara abana utazabasha kurera uzagura iseri ry'imineke y'imineke 12 wayigabanya abana ndiba wese agafata kaneke ahubwo nina bakwira kiro kinyama ntigikwira abana subo izaba kugura nka bitanu habitanu nko wabazi hene na muve bagateka muri muve bareka ibyo yenda harabo byabayo byarabaye ariko uyu munsi wa none uwo bitarabaho imyizere rikabirimo kumukandamiza gutyo na gane kabisa arya arubef iracyakora ntabwo mbizi nta ariko niwe ariko hari ibigo bifasha amavuriro yose privé amavuriro ya leta nagiye nde arasanga abakansara bamugira inama bamubwira uko abigenza abamubwira uko abigenza bamuhyuru n'igi swati binini bamuhe rushinge bamuhe Na prudence yayikoresha kubashakanye ntabwo cyari n'ikibazo ntabashakanye bagira uburyo bakoresha baganyana buriya urugo rwajemo abana benshi sosezi zikaba nkeza amafaranga biteza umwiryane mu rugo urukundo ruragenda ruragenda rakaye ko baramusaba amafaranga n'abakeneye kayi akeneye umunyu washize mu gitondo uragiye ntarasiyo umwana bamwirukana ikaye uri baje kwishyuza ibishingo Kevin arashaka menerivari ukoza ariko twi kanaka ubwo aravuga babana nka batandatu amazina yabo arimo kwiharuka bakajya kukazi byajaguye batse n'amafaranga y'umutekano nayo ibishingo niyo yatse ahubwo aruzi ko naya silence tutarayo uwo mugabo cyangwa uwo mugore ni machinery hari ibibazo twebwe abanyafrika dukwiye kwigabanyiriza mu mitwe yacu tukwiye kwigabanyiriza twebwe ubwacu twe tugomba kurema ubuzima bwacu tukareba ibyo dukura mu buzima bwacu byanze bikunze twubwacu nitumara kwiyungura tukabona ibyo dukura mu buzima bwacu mu miryango yacu tuzabaho neza kuko ntabwo Afurika turi abakene ku buryo twahura n'ibibazo bihambaye bisho tugana ku musozi Reka kubwire rero abo twigisha abantu ngo bareke gusambana sibyo icyo kintu nacyo reka yenda nkivugeho twakwigisha abantu kureka gusambana kandi nibyo gusambana ni icyaha ni icyaha pe noneho tukabuzanya na prudence kuko ari icyaha ariko nubwo tubwiriza ngo bareke ubusambanyi ni ukuri ntabwo babureka ni ukuvuga ni urugendo rurerure guhozaho mubuje gusambana umubuje prudence kandi ntari buve mu rusengero yaretse gusambana aragenda namara kugerayo abikorewa kuko bamutera inda bamutera uburwayi buta mbese ibintu byinshi iyo bamutera inda atangira gutekereza uburyo azayikuramo nayikuramo ushobora kumwica ushaka kumutera ibibazo bya matrice ingaruka zo gukuramo inda ni nyinshi ariko nkibaza ngo uyu muntu wanze kureka gusambana tumubwirije umwaka 2025 yarananiwe kureka gusambana akoresheje prudence akazakizwa ubusambanyi akizwa na prudence n'abanyamadini baranyica ariko ntacyo bimbwiye kuko njye nahamagawe ukwanjye buriya buri wese agira uwo yamuhamagara reka mbanze mbwire sabe njye ntabwo nahamagariwe church ushobora kuba icyo utarunakize njye nahamagariwe minisiteri gukora minisiteri irimo ibi bintu mvuga irimo no kuyobora abantu ku mana mu mwuka no ku mubiri njyewe nuzayomora ujye mbonamo minisiteri njyewe ndita imbere yawe sinzavuga nk'umucaca hapi minisiteri imana yaguhaye minisiteri ikubwira ko umuntu wananiwe kureka gusambana yazakizwa gusambana atazanye ingaruka z'ubusambanyi kubera yitwaje ya prudence sibyo niko bimeze aho kugira ngo azakizwe ari ikimuga imbere yanjye yakizwa mbwira ati mushumba imana imbabarire narasambanye imana imbabarire ndetse na prudence aho kugira ngo mbwire ngo imana imbabarire mvuye mu busambanyi ariko nzanye na sida ngaho oya namusaba kuvuga ngo nibe gusambana ananiwe gukizwa
akaba buri gihe anyerera ajya gusambana akanyerera azi kandi karicya kwa barokore dufite nabo bajya banyererayo nanyerera atwaye prudence ngenda ye nakugira ngo garukane sida ndayemera rega niyo protection ishobora kukurinda sida ishobora kurinda gutwara inda zitateganyijwe ishobora kurinda uburwayi nubwo atari ijana ku ijana kandi nabwo nabwo ntabwo ari ijana ku ijana ahubwo ngicyo narenzaho ndakubwira ngo ubikore uzi ko ari icyaha niba rero uzi ko ari icyaha bireke byombi ariko niwagiye muri kimwe itwaze ikindi itwaze ibirwanisho itwaze kabisa imbunda n'amasasu numanuka kizimba numanuka kizimba bwe yesu uzaba kwa yesu uri ikimuga uzaza uri ikimuga ugaruka uvuye imana imbabarire nakoze ibi n'ibi ngibi umushumba ariko uzanye sida ya kaga ariko cyajya mu byaha waranze kuza kwa yesu iyo ukoresha ka prudence bitwaye none se sabe kwambwiye ngo abarokore bibaze ko batatura ubusambanyi barabwatura uzi nge yabunyaturiye ndamaza ngo se wakoreye aho n'ukuri ndabimubaza iyo niba urumenye inama wamugira ese wakoreye aho niba mbwiye ko yakoreye aho si biri hagati yanjye nawe saruri bumumenye ndabwira ngo uzagenda unyipimishe urebe kugeza uyu munsi wa none uko uhagaze ariko wihana icyaha cy'ubusambanyi si cyiza nuko mpita bavuga wihana icyaha cy'ubusambanyi si cyiza se ko wagiyeyo kuki utakoresheje prudence erega iriya prudence mu bwenge bwawe wowe imana ntiyakurenganyiriza ko wakoresheje ahubwo ikurenganyiriza ko wasambanye unabikora bujije ubikora bujije harimo ibyaha bibiri harimo ko wasambanye ni icyaha harimo n'uko wabikoze uri mu bujije uzanye ikibazo mu bisho tugana ku musozo rero kugira ngo ducunguze uburyo bumwe dore n'amasaha aba yagiye umunsi usigaye ari mugufi ariko tuzongera tugutumire niwongera kubona uruhushya rwo kugenda bararutanga ndashaka ko ugira inama wa muntu ufite umugabo cyangwa ufite umugore ariko bakaba batumvikana kujyanye no kuboneza urubyaro abigenza ate uyu muntu rero umugore n'umugabo batumvikana mu kuboneza urubyaro akamara imvuga ngo ni ikibazo gikomeye mutumvikana kuboneza urubyaro mutumvikana kuba muzabyara ni ukuvuga nta buzima abana bafite in the future kuko imibereho iragoye byo gushobora kuba ufite amamiliyari uyu munsi ariko ejo ukaba utayafite faranga ni umushyitsi ryagucika rero ndavuga ngo hagati yabo hashobora kubamo ibiganiro bo ubwabo ibiganiro biramutse byanze naguhamagarira pasitoro ariko pasitoro yagiye ashobora kuba adafite imyumvire nk'iya Brigitte reka we tumureke kuko we ntacyo yagufasha keretse aba afite imyumvire nk'iyanjye pasitoro we namwihorere kuko nta kintu yamufasha ahubwo icyo yakora nahamagare Marene na Pare ababwira ikibazo afite mu rugo rwe namara kubabwira nibitumvikana ahamagare byanze kwemera ahamagare ushinzwe ubuzima mu mudugudu abahe advice kuko buri muntu yanze kugira ngo muboneze urubyaro aba arimo guteza ikibazo ejo hazaza ako uzi kubura icyo uhabana nibaza ko kubura icyo uhabana ari icyaha Imana itakubabarira kuko barananiwe kujera ibyo bintu noneho w'ubuzima kuko dufite abantu b'ubuzima mu mudugudu na babara nabihuguriwe buryo babara bihuguriwe nibyo bintu tuvuga kenshi buryo baba bifite ufasha abo bantu mu mudugudu noneho rero abagira inama namara kubagira inama hari icyo bazakuramo ubwo niba batagira ikivamo agataho ngaho ni amakimbirane nyine urabyumva nawe iherezo ryabyo ubwo rubyumva iyo byageze aho ngaho iherezo riba ribi hari umuntu uzagukenera ku giti cyawe akavuga ati bishop nyine ashaka kukuganiriza muhe nimero yawe bajya bananshaka ngo mbagire inama mu bintu by'ingo kandi ndanabyishimira ndabyishimira cyane reka mbahe nimero yanjye cyangwa mbanze mbabwire na cano yanjye pgm 1 barahansanga iyo bahagiye nimero ni 0 7 5 0 7 2 4 3 2 yego bashobora kuhansanga aho hose nkabagira inama nkabafasha kumvikana kugira turebe ko ubuzima bwagenda neza
isengesho ubundi dusoze abazakenera Bishop Brigitte abazamugura bazambwire hanyuma na nimero ye turaza kuyishyira ku kiganiro urakoze cyane Sabe Imana ibarinde Imana data wa twese nyiribishye Imana dusenga Imana ikomeye kandi Imana igira neza turagushimye uyu mwanya mwiza waruri hagati muri twebwe imitima y'abantu nigubwe neza imitima y'abantu ninezerwe kandi uwiteka Imana nyiribishye ushyigikire buri umwe wese mu byabasha gukora izina ryo rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu amen, amen.